kumvije dan dan buriya gusenga bisimbibona ko ari hereditary hereditary impapuro zisanzwe zo mwikaye akagenda zibashyira zibashyira urumva ko Imana ikora da Yakoze dan ariko urumva ko Imana ikora manibu yego na cameraman kapwa rya niki Iyo bize ngo bano bantu ni kapo bavuze banze ari babiri aba ni kapo rero sobanutse ono nagura inavyo bishije ubwenge so natwuze oya natwuze ubu yakanye vuba vuba ngoya ngoya niyo ni cumi bazijyana cyo na Yes, reka tunje dikazi kureba X large twizera kumeze fresh kabisa uri hose. Tugusuze nako tunakubwira tuti amahoro y'Imana akomeze abane namwe cyangwa se nawe. Urumva ko ibintu bimeze neza cyane Claire duheruka na kera narabu mu Kristo urumva ko muri iki gihe hari ukuntu nangizaho n'akantu ijambo ry'Imana. Duheruka nutanywa fanta ya citro. Ubu ni usigaye nwa nuze Sprite chats. Yego. Urumva ko ibintu ari sawa cyane umeze neza? Umeze neza. Ibintu byagendaga. Very good. Hanyuma tukaba turi kumwe na Claire Teze na Dan aba bombi ubona imbere ya camera za X large na abakinnyi ba filme n'abahanzi n'abantu n'aba influencer kuri social media n'ibindi byinshi bitandukanye. Rero tukaba tugiye kuba tuganira kuri byinshi abiri atatu twumva ukuntu byifashe ubundi gahunda zigenda neza cyane. Dan nawe reka ngo ikaze kuri X large n'ubwa mbere nizere kumeze neza. Umeze neza cyane. Hanyuma Claire amakuru y'igihe kinini cyane musigaye mbona gusa mu postinga nabonye Juliet ibintu byaragenze neza ubungubu Imana ibirimo imana ibirimo Imana ibirimo twakiriye ubwo ari kunyita Tante Claire Tante Claire kabisa ubungubu ibintu bisaba cyane ubungubu kabisa ibintu biragenda ubu umwana ameze neza ubwo turi kubaza ko turabizi uko umukorana cyane cyane muri TBT ibintu meze neza cyane yego all right hanyuma noneho tugiye kuba tugaruka impamvu twabazanye bombe abangaha ni n'abakinnyi ba filme bari muri filme yitwa Umusonga urumva filme yitwa Umusonga niyo tugiye kuba tugaruka ko bombe ni nka ekipe irimo ariko wenda murasubiye inyuma gatoya iyi filme Umusonga dan kwanza wowe wayisanzemo cyango uri mu bayitangije bayikuzu amagayemo nyuma cyango uri mu bayitangije ndi mu batangiye nayo mwikubitiro ubwo bari batangiye kuyikina nange nari ndi mu bambere bayikinye uri mu bantu wenda bafashe icyemezo cyo kuyita Umusonga ubu ndashaka kugira ngo menye kugira ngo tere Umusonga ya Umusonga ni izina twasanze ryatekerejweho n'abantu ba nyiri filime so tuza tuje gukina nyine Claire nawe nuko cyangwa uri mu bayitangije unatubwira impamvu y'ijambo Umusonga impamvu mwayise Umusonga ndimo natangiye ndimo nayitangiye ndimo mu bantu ba mbere impamvu bayise Umusonga rero buriya twe twarahamagawe baratubwira turashaka ko muzikina muri filime imeze gutya na gutya ya gikristo twibagiye kubivuga ko ari filime ya gikristo filime ya gikristo baradusobanurira izaba yitwa gutya na gutya kubirenze kuri ibyo ntekereza ko impamvu bahise Umusonga ubitewe n'ibyo dukina ni ibibazo munahura nabyo mu bijyanye n'ubuzima bwe bwa buri munsi cyane cyane nk'umuntu usenga obstacles yes umukristo ahura nazo ni nyinshi urumva imisonga iba ari myinshi iva mu buri famiye you know ibintu nk'ibyo ngibyo no mu itorero uri umuntu w'indani cyane ngo ari igihe bababwira ati dukeneye amafaranga kubera impamvu izi n'izi nawe bikagusonga mugabo wawe ugasanga musonga baramwatatse baramujyanye umureba alright iyi ni famiye ni kabo ni mugabo n'umugore kenshi na kenshi ubona uzengereza madamu wawe ntabwo ari igihe umuzengereza ni ibigeragezo ntabwo ngiye mba muzengereza wa muntu satani gukoreramo muraho nawe bagufashe wavuga ati yari satani ya ni ibigeragezo ari ukuntu ibintu bikugwirira utabishatse ukunda umugore wawe ariko ugasanga nyine hari utuntu twitambikamo dutoya utabigambiriye utabishatse wenda ndagenda mbaza ibibazo biri random ariko bisa nkaho bisanisha kuri ibyo ngibyo ubundi uri niba atari ibanga ufite experience ku rugo uri umugabo urubatse
Oya. Ndacyari ingaragu. Ariko ibintu kiri. Ingara makirambi. Ariko ugakina ibintu by'abantu bubatse. Yego. Ya muri casting ntago hajemo ibi. Nyo kuvuga ati se nzabishobora n'ibindi ngibyo ngibyo. Yego nabyibazagaho naratangira gukina nago nari nzi ko ari ibintu nashobora ariko ukurikije uko ubibona kandi ni naho ubugana niyo myaka ntago wabura kubikina nk'umuntu n'ubundo birimo umuntu udafite urugo umuntu udafite umugore wenda ngo mubane buri munsi umenye ukuntu ubuzima bumeze n'ikindi n'ibindi ngibyo ngibyo script yo bayanditse ugasanga ni ibyo kugenda bibasonga mwese ubona bitagutera ubwoba ngo bitume wumva ko n'ubundi uzaje ya gusa nyine ntago ibintu byose bisa kandi nkeka ko ibituma gukina n'ubuzima abantu babamo bwa buri munsi ariko nanone budasa ijana ku ijana kuko abantu ntago bahuza ubuzima bishaka kuzambaho cyangwa ntibimbeho ariko icy'ingenzi n'uburyo byitwaramo Claire dusubiye inyuma ho gatoya ari umukobwa tugeze kuba tuziranye bamwa role muri film aravuga ko rekada tazankukiramo ibintu nk'ibyo ngibyo iriya misongo uhura nayo buriya ubitekereza wiki uvuga ati mpana we nk'ibi bintu kuko turabizi nawe uri celibataire celibataire niba wiyo cyangwa celibataire ibintu nk'ibyo ngibyo ubwo wowe nawe urateganya mu minsi iri imbere ariko rimwe na rimwe hari ikintu mukina wataho ugakitekereza ukavuga ati kino kintu koko kibaho kiramutse kibaho mu buzima busanzwe si byaba bikomeye kugeza ubu aho tugejeje nta kintu na kimwe twe twakina ngo numve ko kitabaho kubera ko ibyo dukina n'ubuzima busanzwe nyine umuntu w'umukristo ahura nabwo rero nta kintu na kimwe naho twe twakina ngo mbone ngo ngibaze ibi bintu bibaye biba kuko hari naho mbizi hari imiryango imwe n'imwe ngiye mbizimo ntago birantungura Claire usibye umusonga cyangwa se usibye filme ari biganiro mugira kenshi na kenshi ndabikurikirana mukunze kugira gutya mukagaruka no ku muryango yego mukavuga ku muryango rwose umuntu akavuga ati bano bantu banza banatubeshe banza banafite barafite ingo urumva ndashaka kumbwire ni iki kenshi na kenshi usubiye inyuma kituma mu rugo rumwe cyangwa se urundi hazaba ibintu bya shida usanga kenshi na kenshi shida nyinshi zishingira kuki bon kuri experience nkeya mfite urumva sindarushinga ariko bitewe n'ibintu mba ngenda mbona ibyo abantu urabona biriya biganiro dukora hari umuntu uguhamagara from nowhere utamuzi akakubwira ati Claire bimeze gutya na gutya mbigenze gute kibaza ndapfuye urumva warigaragaje nk'umujyanama ukomeye cyane urumva ikibazo nuko bataramikamba ariko ntekereza ko ibibazo biba mu miryango akenshi bibaho kubera nta communication hagati y'abashakanye urumva niba ngize ikibazo ndi umugore nkumva sindi bukiganiriza umugabo wanjye of course biraza kuba bibi ariko hagiye habaho kuganira hagati y'abashakanye niba hari n'ikibaye cyose bagagishe yaringa bakakiganira ntekereza ko byagabanya ya makimbirane mu muryango nubwo ngo communication mu exactly akenshi biba bitewe n'uko ari communication nkeya ne kubyumva nawe cyangwa kuri experience nkeya ufite nkeka ko ari makimbirane mu ngo wonaterwa ni nago najya kure ibyo Claire avuze kubera yuko nibaza ko ikibazo cyose ko cyaba kimeze cyaza kije guhungabanya amahoro yo mu muryango habayeho ubwumvikane ndetse no kurebera hamwe icyo kibazo uko giteye mu byukuri nta kibazo kitabonerwa igisubizo icyambere ni urukundo no kwizerana kujya kubona ukabona umugore kandi kenshi na kenshi iki kibazo wenda kigaruka cyane cyane ku bagore tubiganireho n'ubundi mujya mutanga inama mukanabiganiraho abagore n'ubundi turi abagore urumva kenshi na kenshi bakunze kuvuga ngo abagore ari igihe umugore akomplaininga burundu bikaba na ngombwa bikanahamagaza n'imiryango uvuga ati umugabo we ntabwo abashije ubwo ni kuri gahunda zanjye zanjye zijyanye n'uburere kuko nabyo biri mu bintu bigaruka mu bintu bijya bisenya ingo kuki ariko muri kubikwiye ukimubaze ntago abashije ukimubaze bize ute nyine ruga sobara ukuntu ubutabasha kugira naho hazamo hitabazwa n'akarere ibyo bintu ntago mbizi ko bibaho Claire yaraseka
Nago mbizi. Ari itabazwa umurenge kenshi na kenshi. Kuko buriye umugore agira ngo akavuga ati byaranze. Cyo. Umwibutse ko iriya ni ningingo umuntu ashobora kujyana mu rukiko akayipresenta aba ati ngiye. Turarekana kubera impamvu. Bakito mu direct ako kanya. Iyo ngingo kucyumva yakabaye iki. Nago jewe na ibyo bintu nago ndabimenya pe. Ndacyari muto. Urabona nyeka ku ibyo bintu wenda bibaho. Ariko na experience nyine mbifiteho niyo mpamvu ntamenya ngo ese biba byagenze bite. Nta nubwo ukibona no kuri YouTube. Kirele ni ujye ubivuga na isoni. Aku uyu musore afite n'amasoni. Yega. Soni kandi isoni zizakurisha uburozi. Nese mvuga ibintu narageraho gusa ibyo bintu numva bibaho. Numva bavuga ko bibaho. Sinzi ngo byagenze bite. Wenda wereka tujye kumujyana n'ubundi asanzwe nabiganiraho. Iriya ngingo kuki kenshi na kenshi usanga igitsina gura aricyo cy'complaining aho cyane kandi bikagira n'ahantu bishobora kuba byanasenya urugo. Uvuze ijambo ariko rirambabaje ngo njya mbivugaho ibintu nk'ibyo. Oya mujya mubiganiraho mu nibyo byonyere tuga abanyarwanda. Oya muganira ibintu byinshi ariko noneho turi kuri iyo ngingo turaza no kuyinda. Fine. Ikintu ntekereza cyo nuko muri kamere y'umugore bavuga ko umugore akunda kuvuga. Iki nicyo ari cyo nyine bavuga ngo abagore baravuga. Urumva niba umugabo we bitanagenda neza araceceka kubera ya kamere yabo yo guceceka. Ariko umugore impamvu nyine uvuga ngo nibo bahora babivuga nyine umugore aravuga hava akagera. Kandi nanone ni nabyiza ko bavuga kuko nimba bitagenze neza akabikubwira ni byiza bitandukanye n'umugabo ubiceceka akaba yaguca inyuma. Urumva abantu bitandukanye umugore arabikubwira wenda duhindure bigende gutya dukora ibi n'ibi ariko umugabo araceceka ahubwo akajya gushaka ahari bo bibone birenze kuri bya bindi. Urumva ko ari ikibazo. Ah yeah sure. Si wumva se ubizi byari byakunaniye kubivuga. Uyu ni mukuru. Urumva ariko avuze point nziza. Urumva kenshi na kenshi birashoboka ibyo ngibyo ku umugore wenda kwihanganira ikintu kukivuga byamubera ikibazo bikaba ari nabyo binatutumba bigahita biba binini cyane. Ariko umugabo ashobora kubona umugore we atamusatisfyinga ku rwego rwiza agahita yifatira umwanzuro wo kutikwitemberera babyita kwinyabya. Yego. Akinyabya. Kandi umugore urumva kugira ngo yinyabye biba byarageze kure. Yeah. Niko biri. Ikomeye. Wenda tukubaze none wo kukintu wowe ushobora no gudusubiza neza. Bajya bavuga ngo umugabo ngo kenshi na kenshi ukubitwa n'umugore ngo arabyihererana tu agahonda gurwa akabyihererana ariko umugore y'umukozeho ahita agenda hariya bigahita bimenyekana bikabana ngombwa ko hazamo n'inzego zibishinzwe. Icyo kintu aramakuru cyo cyangwa se ntago byumva se ko ari abagabo rimwe na rimwe sometimes abagore bicaza hatsi bakanapfukamisha. Njya mbyumva ariko ndabyumva mu makoro arabagabo bareka amati rwose turahohoterwa natwe. Ni ikibazo ariko iyo umugabo arekiramye ko bamuhohotera cyangwa se bamukubise muri karitsiye abagabo bakamuseka cyangwa usanga abantu bari kumuseka cyane bati umugabo ukubitwa n'umugore kweri kuba iki tubifata muri ubwo buryo. Rega dutekereza ko abagabo ari abanyembaraga. Ikindi dutekereza yuko umugabo ni umutwe w'urugo niko twavuga. So kandi tumenyereye abagore ko nabo ari abantu bagomba kuganduka kandi bagaca bugufi muri situation iyo ariyo yose ntibumve yuko bigaranzura abagabo bakawe kugera kuri urwo rwego. Mbese iyo tubyumvishe twumva ari igitangaza cyane kumva umugabo uhohoterwa kugeza aho umugore amukubita tuba twumva ari ibintu bitumvikana. Ariko ngo bibaho nubwo ngo ugiye ubivaho complaining ngo barahohoterwa nabo ibaze. Rero bino nibyo bibi rero manibra. Urumva afite ikibazo ngo umugabo akubitwe aceceke ngo kugira ngo batamuseka. Ibi ni ikibazo. Sinzi niba mukurikira statistique hari ejo bundi nigeze kumva mu makuru avuga ngo abagabo bari kwiyahura mu Rwanda. Bari ku rwego ruri hejuru cyane kurenza abagore. Kubera iki? Abagabo baraceceka. Ibibazo bibana byinshi mu ngo bagaceceka. Bihwanye nibyo Dan avuze ngo nakubitwa aceceke ngo batamuseka mu kagoro bakababyeyi. What is that? Woi umugore yagukubita ukajya kubwira ati umugore yankubise umugore ushobora kumukoraho akahita avuze
noneho nawe urabishyigikiye ko umugabo akubitwa ciceke yahamagaza imiryango kuvuga ati mugore wanjye aranguye exactly none sari kibazo hamagaje umuryango none karitsiye cyangwa nimba adashoboye bona kubitwa cyane yigendere umugabo yahukana bitwaye iki ese ubundi dan ko numvishe ibi bintu bijyanye n'abagore n'abagabo bitabibarizwamo cyane iyo kuki baba umugore bamwita umupfakazi umugabo bamwita iki banza nari umupfakazi kazi no muje niko babyita ari kinyarwanda none bakavuga ngo uriya umugabo yarapfakaye yego Genzi ko mu Kinyarwanda ari koko bivugwa nta wundi busesenguzi nzi cyetse ibyo nzi namenye gutyo umugabo wapfakaye ari umupfakazi nawe nta mupfaga bubaho cyane oya umupfa hari kazi y'abiyeje kugitsira gore umubwiye ngo iri akazi reka nubundi iza yuzuza akazi umuntu akora ubwo akazi se n'ugupfa oya impamvu bavuga ngo ni umunyamakuru bakavuga wenga ni umushoferi ubundi abashoferi bose baba ari abashoferi kazi kuko bakora akazi k'ubushoferi ni ukuvuga ngo okay uri umunyamakuru kazi oya ku binyamakuru ntabwo bibaho ariko ku yindi mirimo harya ukora iki ni umuramyi kazi ndikorera ariko nkora n'umuziki w'imbaza Imana uri umuhanzikazi oya kandi okay reka ngaruke wowe ndashaka ko dani tubanza tukamukangura tukanamushyira muri mudu kugira ngo tuganire neza nabonye ari kugenda yifata ukuntu ho gatoya dani ubu iyo bavuze ngo umuntu agiye kuza baba basobanuye iki agiye kuza ubwo ngo for example Claire tukubwira kuri telefone turi twicaranyana ngo okay sawa ngahita ngubwira ati Claire arambwiye ngo agiye kuza kako bisobanuye ko harahavuye harahwaje kuki se bavuga ngo agiye kuza nuko yitegura gukora icyo gikorwa ntago aragikora iyo bavuze ngo umuntu aragiye ibituruka ku yinshinga kugenda nyine nariyo ni inshinga ukwaye none ndashaka nyine twumvishe izo nshinga ebyiri ku nyine zigongana imwe ni ukugenda indi ni ukuza ukuntu aba agiye kuzana none icyo kimuntu ashobora kuba yatekereza ukambwira ukuntu agiye kuza ubwo aragiye none ukongera ukavuga ko kuza ako kantu sinzi niko bivugwa mu Kinyarwanda ariko gye ntago nzi aho byavuye kuko genzi ko agiye kuza bivuze ngo agi mbese aritegura gukora icyo gikorwa akazi ntago nzi ntago nagishobora rero niko ubyumva mbona ubitekerejeho cyane njyewe byaranyobeye kuko nakindi cyayazi ndatekereza aragiye ni ukugenda kuza ni ukuza agiye kuza gute agiye kuva aho ari aza aho turi murakoze alright akuruva gire rimwe na rimwe tujye tugira gutya tunagande gutuntu tumwe tumwe tujye wowe ni iki kije cyo gucanga mu Kinyarwanda akantu byo ngumva nako iyo uvuze mu maguru mashya se wowe wumva iki turahari twinshi tw'ikinyarwanda bita inshoberamahanga ushobora kuvuga umuntu akibaza icyo ushatse kuvuga igasaba ubusesenguzi cyangwa se ubusobanuro bwinshi rero wowe nta kintu cyo kikuvangavanga sometimes nawe ugasanga urakivuze kiravugitse yego ariko wasurumye ugasanga sense ari ukuntu bigiye amategeko n'amabwiriza ngo birakurikizwa amategeko amabwiriza biraza gutandukanira amabwiriza atandukanye n'amategeko buriya ego gute amabwiriza nakubwiriza nategeko riba ririmo amabwiriza urumva ari amabwiriza yo kwirinda corona
ntago ari amategeko yo kwirinda corona na amabwiriza yo kwirinda corona iyo yubahirije corona nabwo igufata eh sibyo ariko iyo bagira amategeko bikaba amategeko yo kwirinda corona nta muntu numwe uburwara corona kuko uba wikanga uvuga ati iri tegeko ni nirengaho ndaza guhana ariko amabwiriza ntabwo aguhana ntabwo guhana okay terms and conditions okay cyangwa urabyumva nagonda bisobanukirwa nago ndageraho numva nakagombye kubyumva neza kuko nese urenze kwibwiriza we ntashobora guhanwa urenze kwibwiriza icyo gihe aho hantu ibwiriza riba ryabaye nk'itegeko okay nakubwira ngo kwirinda corona rero byabaye itegeko nago byabaye ibwiriza ese iyo barara mu mastade kuko bananiwe kubahiriza ibwiriza bananiwe kubahiriza ibwiriza cyangwa itegeko kuko turacyaryita ibwiriza ariko ibwiriza nurgica riraza guhinduka igihano ubwo rero rihindutse itegeko impamvu rihinduka itegeko kenshi na kenshi cyane cyane nko kuri corona nuko iyo utirinze iyo udakurikije ya mabwiriza ari nayo itegeko wanduza nabandi ariko iyo bari ibintu bikureba wenyine ku giti cyawe biba ari amabwiriza ku nyungu zawe ariko iyo bigeze ku nyungu za zimbaga bya rusange icyo gihe biba byiza iyo bibaye itegeko kugira ngo hatagira umuntu uhutaza undi cyangwa se uhe mu kirundi ari kintu warugiye kubaza kirehe nasobanukiwe nange kubaza ngo iyo handitse ngo birabujijwe kunyara ha abari ibwiriza cyangwa abari itegeko ibyo ni itegeko eh ese ngibyo bintu bitekeje erega barareba cyane cyane naho kare ibintu n'ose nago wowe nkawe watubwira ati no smoking birabujije kunywa itabi urabona irira ni itegeko okay All right. Tugaruka mu buzima busanzwe Dan bimeze gute ufite umukunzi? Yego. Ufite umukunzi? Nako kirere yarabije. Je gutungurwa? Je gutungurwa. Anza biza ahubwo byirengagize. Yego. Subuga ugaragara gahunda ni. Yavuba? Kuzabana. Bajya bagira gutya bakavuga ngo abakinnyi mu filme abantu bo bahanzi abastari mu Rwanda mu mukunda gukucana cyane mukundana na diaspora. Ibyo simbizi. Ibyo simbizi. Byashoboka wenda buri aba bivuga bafite aho bashingiye. None se ku buryo ubu ngubu abaye ari wowe wa mwanga. Ikibazo ndamufite. Kandi sinzi niba ari muri icyo cyiciro nago nagari diaspora cyangwa naguze habarizwa ndifashe okay sorry ko rero create je rero nkangurira Dani kabisa urumva ibaze ko akundana n'umuntu ataza hawa nabo wasanga bamaze gukundana imyaka 3 batanazi bavugana gusa kuri telefone birumvikana nagari byiza donc gahunda yacu nago akunda ibintu by'itangazamakuru kandi ari byo umuntu natwe ntago turi bukubaza ibintu biri bujyanye nawe cyangwa se byuze kumvikanisha nawe ubwo turavuga muri rusange cyane cyane usanga urubyiruko muri iki gihe cyane cyane rw'igitsina gabo rwifata kuri iyo ngingo baravuga ati turi guhiga amafaranga kwanza ubundi ubona biterwa n'iki kuba muri iki gihe urabona kera baravuga ngo mu musore mu myaka 23 nibira aho ngaho bahitaga bamu shakira umugore ariko ubu ngubu usanga umusore kabisa ufite 38 akubwira ati nzarongora nyuma y'imyaka 3 sibibaho yego ubona biterwa n'iki hari abarebera ibyo bintu mu bushobozi kandi koko urareba donc umuzanye he donc ubuzima mugiye gutangira se bwo bushingiye kuki kuko byanze bikunze ni ibintu bigomba kubanza guteganywa neza umwana ashaka kuvuka ese yakwitabwaho bihagije yakwiga yajya gute so murabanza mukagira utwo mupanga wenda tukaba nka fondation noneho ibindi bikomeza muri kumwe mukungurana ibitekerezo ku bindi bijyanye n'ubuzima bukurikiye bakunze kuvuga ngo ninagwira ntabwo amafaranga azango uhita uvuga ati ngize miliyoni 10 noneho ngiye gutegura ubukwe ubundi baravuga ngo start from zero ukagenda uzamura buhoro ibintu bikagenda biza ibyo iyo si aba si twaba turi kwirengagiza iyo ngingo muri ino minsi cyane nayo mpamvu nkubwiye ngo donc ubundi buzima mugira ibyo muteganya ubundi buzima mukabufatanya
donc nago umuzana byose byatunganye kuko nanubwo byatungana byose ari nicyo nabonye umugisha wa silibateri ni smartphone no kuryoha ariko burye yo warongoye umugishiraza imigishiraza kuko cyo giye mutekereza muri babiri mushobora go yo ufite urugo rwiza mufite ibitekerezo bizima muhuje mukundana nibaza yuko muhera kuri bya bindi bikeya yo mwatinyutse bihe muhera kuri bya bindi bikeya mukagenda mwaguka Ndose clear kwenda dusubira inyuma gatoya tuganire cyane cyane njewe ubunda turagenda muri direction cyane cyane munda kukubonamo inama utanga n'ibindi nk'ibyo ngibyo bajya bavuga sinzi niba bababesha abantu cyangwa se niba ari iki ari kuntu bajya bavuga ngo ubukwe nabwo ari amafaranga ubukwe n'abantu biriya bintu byemera kugira kingana gute ubukwe n'abantu ubukwe nabwo ari amafaranga tegura ubukwe n'abantu ibyo simbizi gusa icyo neme no kuvuga ngo ubukwe n'amafaranga nabwo waba wibeshye kuko ko hari abakoze ubukwe kandi badafite ayo mafaranga tuvuga ubundi se amafaranga ari ku kigero kingana gutuvuga ngo ubukwe n'amafaranga icyo ntekereza abantu baba bavugiye ngo ubukwe n'abantu nuko ubukwe ni imihango ibigiye gukorwa kugira ngo wishimane n'abantu uve mu cyicoro kimwe uje mu kindi kuba rero bavuga ngo ubukwe n'abantu of course hari uwubigenderaho kuvuga ngo ubukwe n'abantu agategura bwa bukwe yizeye babantu yizeye zantwererano bikamurangiriraho ntekereza ko rero umuntu yategura ubukwe atitaye ngo ubukwe n'abantu ubukwe n'amafaranga agashaka amafaranga yawe kabufite note zawari ya miliyoni zingahe kuvuga uti niba bazatwerera cyangwa se bakora iki ihorere iyo ngingo sisawa rero izatuma rero badani bavuga ati buretse tu oya nanone atagira ubwoba niba afite umwana afite ikanzu y'umweru na costume I'm sorry nyine bavuze umwana wumva ko ari baby fiance ntagira ubwoba hari abantu bipasa muremure kuvuga ati niba mani bra yarakoresheje ubukwe akagenda muri babyita Volkswagen zina modoka okay akumva nashatse kutagenda muri iyo modoka kuki mutagenda munuza cya gitingatinga hari ubukwe nabonye kugikodesha kugikodesha ntago ari menshi cyane ntuzipase muremure we gusa ariko reka tubaze Claire kuri icyo kintu tutarakivaho Claire uratanga inama kuri icyo kintu uracyari umukobwa nawe ntago urashaka ndi umukobwa sibyo yego ese ibyo bintu wowe wakora ubukwe nk'ubwo ngubwo ego ubukwe bumeze gute donc bw'amafaranga make ukajya kuri tinga nta kibazo ubukwe bw'amafaranga make nabukora ariko rero kuri hari ikintu kimwe mutajya mubona sinzi niba mwese mujya mubona ko ibintu kenshi na kenshi dukora hano hanze tubikorera amaso y'abantu exactly ubwo se ni inkora ubukwe bw'amafaranga menshi ejo nkabaho nabi mu rugo rwanjye abantu barambonye nagiye mu modoka zirenze ariko iwanjye ndasaba umunyu n'isukari what is that kuki dukunda gukorera amaso y'abantu abantu babibone neza ati kaye ne sikashize mugasha ni mwikopesha ariko abantu nibaze n'ukwirarira niko nabibona ariko banza biri no mu muco nyarwanda kwirarira kwirarira mu muco nyarwanda biri mu muco nyarwanda bajya bavuga ngo sinzi ngo umusore utiraririye ngo ntagarongore inkumi nababwira iki ari igihe ubona nyina kujya bagucishemo ijisho nacyo ni ikinyarwanda cya kera ukumva nyine washaka uko wigira utari kugira ngo byibura uhace ugaragara neza nyamara ibyo bintu nibyo ahubwo niba ari ibintu bitari byiza twakagombye gucenjinga mind urumva kuko uravuga uti ni inkora iki kintu ubu ngiye kuzaba ikiganiro muri karitsiye ibyo rero bihita bikwica mu mutwe niba wari unafite n'ubukwe nk'uko subika ugasanga umusore aje kukureba aje gusura iwanyu akodesheje taxi ubona agashaka kugenda kuri moto ataza kumucisha mu ijisho ndabaze ntabwo bibaho ni ikibazo oya ntabwo najya kuri urwo rwego nanjye kuko urumva donc ukora ibyo ushoboye ibyo udashoboye ukaba ubiretse ukabiha igihe cyabyo
ubundo kugira ngo tubikati tunabigire short cyane tugaruka inyuma ho gatoya umusonga ni filme mukina ariko umusonga kubera iki filme zikinwe indirimbo ziririmbwa n'ibintu byose bijyanye cyane cyane n'urugo usanga biri muri côté négatif akora filme ijyanye n'urugo ariko ugasanga ibyo n'ukwirinda bugaragaza n'imbogamizi ziba mu rugo n'ibibazo biba mu rugo kenshi uzumva n'abaririmbye n'abaririmbye nuko nguko baririmba sinabona filme ivuga uburyo cy'urugo ruryoshye sindabona indirimbo ivuga uburyo ibintu biryoshye hazamo akantu ka negativity kubera iki ubundi ariko dukunda kugana kuri côté négatif cyane cyane iyo bigeze ku bintu byingo sinzi gusa icyo ntekereza kuko yuta ushaka gutanga message urebera ku kibazo gihari rusange urebera ku kibazo gihari rusange kubera yuko ntago wafata umuntu ufite ibyishimo guwe neza nta kibazo afite ngo nurangiza umu donc ujye kumubwira ati ibi nibi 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 so ni inyigisho ubushaka kugira ngo uva n'umuntu ahantu habi yarari umushyira heza donc umurememo icyizere umurememo ako muri ibyo bibazo ashobora guhura nabyo byose hari igisubizo cyabyo nko mu musonga tugaragaza ko igisubizo kiri mu mana tugaragaza ko igisubizo kiri mu kwihangana no gusenga so rero ntago wafata wenda umuntu ufite urugo rwiza uryohewe n'urugo mujye kumwigisha n'ubundi buryo urugo ruryoshye kandi n'ubundi ruryoshye abizi ahubwo ureba wa wundi ufite ikibazo ahari hari uwari ukeneye kwiyahura kubera urugo rwa mubereye rubi afite umusonga mu rugo rwe urumva noneho ugasa nk'aho ugaragaza ubuzima arimo ariko kugira ngo uze gutanga n'igisubizo cyamuvana muri ubwo buzima ku buryo bidashobora kwafekta ubuzima bwe akaba yagira ikibazo donc ari mu gihe cy'ibibazo mu gihe cy'ingorane ariko hari ahandi yavana ibyishimo n'igisubizo mu muryango we yego none se Claire wenda dusubira inyuma ho gatoya uba wumva hatakabonetse indi wenda mbyita indi content ivuga ku bintu byiza kugira ngo ishimangire bya bindi bimeze neza gukomeza kuba byiza cyane kurumva target ubu ngubu hano turi guselinga cyane turi guselinga ku bantu bahangayitse bashaka kumera neza ariko ntabwo turi gutekereza ku bantu bameze neza bashobora kugwa ahubwo tukabigisha uburyo cyo bakomba gushimangira bya byiza kugira ngo batazagwa ubivuze neza ariko icyo ntekereza cyo kuba abantu bari gutekereza kuri negativity cyane ntago ari uko batigisha abameze neza uzarebe n'izo filime cyangwa izo ndirimbo bitangira byari byiza biryoshye bikaza kugera aho biba bibi impamvu rero benshi bibanda kuri iyo negativity ni ukugira ngo na wa wundi bibayeho Dani yabivuze neza na wa wundi uhuye n'ibigeragezo wa wundi bibayeho amenye ko isi itarangiye nta gikuba cyacitse ejo bizayongera bikagenda neza kuko of course izo filime ziraba ariko imperezo babita gute aho birangirira finali irangira ari nziza cyane niba rohuye n'ibigeragezo birangira bakweretse ko bizagenda neza ego hanyuma wakomeje no kukintu kijyanye no gusenga ko filime yanyu birangira bigaragaza ko igisubizo ari ku mana ari nk'umuntu ushobora kumva akavuga ati oya ari filozofi runaka muntu abana babyira imyumvire hano ku isi ukuntu tumeze gutya ibisubizo byose tujye tubitegereza ku mana cyangwa ari faso yindi wenda twakora kugira ngo imana nano idufashe nago navuga ibitandukanye n'ibyo nari mvuze mu kanya kubera yuko ni rwo ruhande rwanjye n'ubundi mbamo mu buzima busanzwe nizera ko ibintu byose imana ari ya mbere kandi nizera yuko ibisubizo byose biva ku mana kuko niyo muremyi wacu niyo izi mitima yacu izi kwihangana kwacu ko kungana ndetse izi n'uburyo intege nke zacu zingana so rero mu bitugoye mu bituruhije burya iyo ubyeretse imana iguha umutima ubyakira kandi n'ibisubizo bikaza wenda mubaze nk'ikibazo nigeze kuganira n'umupastor avuga ngo impamvu uzasanga abakristo benshi bakennye ngo nuko bagendera kuri iyo mentality ugasanga yigishwa kwereka ibibazo by'imana cyane akibagirwa gusa kuko usanga uzasanga umuntu yirirwa mu masengesho wenda kuva ku wa mbere kwiza ku wa mbere asaba imana ikintu ugasanga ntabwo abona umwanya wo gukora hari ikintu nigeze gusoma hari ikinyamakuru nigeze gusoma cyandikiwe muri ndakeka ni muri Zimbabwe kivuga ku banyazimbabwe uburyo ki bari kugenda basubira inyuma cyane cyane muri economy kuko kuva ku wa mbere kugeza ku wa mbere usanga benshi population nyinshi
yibera mu rusengero bategeje kubitangaza bikorwa nibakora kandi ba bantu batwigishije imana barakora barakora cyane ntago bajye baruhuka barije bavuga ati turasengera mu rugo no mu rugo ariko dukore ugasanga twe abanyafrika kuva kwa mbere kugeza kwa mbere turasenga tutegereje ko imana izajugunya hazi ngo ba icyo kintu cyuratubere cyese niba ufite point wabwo cyongeraho ugende kubyo wumvise ko nabona guri kuvuga ati kweri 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 gusa mbere yuko wenda kere agiye icyo abivugaho iyo ntuze nago jyewe numva nayishyigikira kubera yuko donc na bibiliya ubwayo ivuga ku gukora ntago bibiliya ntago yemera ko tuba abanebwe ntago yemera ko tuba abanebwe uzanga umuntu atari umunebwe ariko asenga cyane gusenga cyane rero burya imana yemera ko dukwire gusenga ariko itwemera yuko nanone tugira uko dukoresha amaboko yacu kujya tudasabiriza cyangwa tudakena so rero abantu usanga bahaye umwanya cyane gusenga kurusha gukora nabo baba barasomye bibiliya nabi kuko ntekereza yuko imana bayiha umwanya ariko ushobora no kwiha umwanya uri mu kazi nabyo birashoboka kuko ijambo ry'imana yavuga ngo aho turi hose twaba turimo kuvugana n'imana twaba turimo gukorana n'imana dukorana n'imana cyangwa dukorera imana so ushobora kuba uri umucuruzi aho uri mu bucuruzi bwawe ukaba urimo gukora umurimo wawe ushinzwe kandi mu bunyangamugayo ukorera imana kandi wumva ufitanye n'ubusabane n'imana ntago rero bivuze ngo igihe byose ngo uri mu masengesho wirije ubusa sinzi ntago wagize gute oya kora ariko ugiye n'igihe wenda cyo kwiherera usenge usabane n'imana rero wari ukuntu wabyumvishe koko kuna nsobanuriye we arabikwepya yirengaje ko ari abantu birirwa mu masengesho bagakora amasengesho y'iminsi irindwi bakajya mu butayu ugasanga wenda n'urugero umugore mu rugo arasenga akagira aho ngaho akabwira umugabo tugomba gusenga iminsi itatu umugore wenda asenga itandatu ugasanga akazi igihe cyo gukora cyabaye gito ugasanga noneho ni wahandi ekonomi yitigwa y'urugo kandi basenga umuntu akibaza ati se ugasanga wa muntu wenda rimwe na rimwe wishugurukira uko ngo acupa nibyo bakuye na rya jambo ngo ugasanga ngo wagiye gutira ikibiri itanu umuntu akaba ati ko mutanywa inzoga muri abarokoreye mu kazi gusaba ikibiri itanu ikibazo gikomeye ubyumva gute ukuntu mbyumva ntekereza ko guse muri bibiliya ntimumbaze ngo umurongo ndabingenze hari ahantu havuga ngo ni mu buru bwenge nzabata ntiharimo da harimo hari n'ahantu havuga ngo utarya ntagakore udakora ntakarya okay twagiye ngo ni mu buru bwenge nzabata biragaragara urumva nshingiye kuri uwo murongo niba imana itubwira ati ni mu buru bwenge nzabata ni imyumvire yanjye ntihagire uwunkondana ukumva ko guhera ku wa mbere uri bujye mu rusengero kurinda kugera ku wundi wa mbere ese ubwo ntabwo ubuze ubwenge bizaguta niguta se uzabuvuga nihandi uzasenga ugasenga imyaka icumi utarasubizwa hari wa wundi utekereza ko adasenga wasubije umupagani ugasanga baravuga ati abapagani ni umupagani he buriya tumenya ahantu umuntu yakoreye icyaha ntitumenya aho yihaniye niba yagikoze afite aho yihaniye ariko wowe wirirwa mu rusengero ntago tuzi niba wanihaniye cyangwa utihaniye niyo mpamvu ntekereza ngo buri muntu wese ibyo akora ashyire mu bwenge senga ariko unakore ariko kuko imana iri demokratike kuki kenshi na kenshi mutinya kuvugisha ukuri kuko imana nta kintu yagutwara uvugize ukabwira abakristo ati mukore mureke mukore musenge ku cyumweru ariko ujya kuryama ukiragiza imana wajya kurya ugashimira imana wasoza kurya ugashimira imana ariko kwirirwa amasengesho wenda bikabaho occasional gusa wenda bya arukuntu wenda dushobora kwagura icyo kintu tugasa nkaho tubifashe mu buryo butari bwo kubera yuko ntabwo bivanyeho yuko wenda niba umuntu yihaye n'iminsi wenda nk'ibiri cyangwa itatu bitewe n'ibyo akora cyangwa naho azi ko ari bwinjirize najya gukora ntabwo bibujije yuko yafata iyo minsi itatu asenga kuko nabyo birimo izindi nzira imana ishobora gufungura ndibuka igihe kimwe papa yaracuruzaga bisanzwe caguwa mu gihugu aho twavuye iyo ngiyo so rimwe baramubwira ngo donc yari afite abakiriya benshi kandi yagomba kujya guterana uwo munsi arangije bimubera ikibazo arabaye siga aba bakiriya ubundi sinari nababonye umunsi wose none amasaha nakagombye kujya gusenga baraje mbigenze gute donc byabaye nk'ikigeragezo ariko hari ukwizera kurenze
sibyo we yasabwira abakira ati amasaha yageze arafunga arava ati ayo ntabonye mu gitondo ubwo sinayabonye arangije ajya ku rusengero kandi abakira bari baje mu byukuri mu bwenge bw'umuntu ntago ushaka gutekereza ko icyo kintu ari ikintu cyumvikana ariko yagiye gusenga arangije avuga ati mana wibuke ko nari nabuze abakiriya kandi bari baje ariko nditanze nza mu murimo wawe uze kuma bakira ninsubirayo niko byagenze yabonye abikubye kabiri babandi yari yasize kandi ngo musinjize amafaranga atandukanye nayo yajyaga yinjiza so nago wavuga rero ko icyo kintu wenda ari ubujiji ariko ku rundi ruhande mu byukuri hari imyumvire ikwiye guhinduka ku bakristo bagakora ariko nanone ntibivaneho ko waha umwanya imirimo yawe n'inda yawe kurusha uko wahuha n'Imana kuko nabyo biruzuzanye nakumvije dan buriya gusenga bisimbibona ko ari hereditaire hereditaire wabo urumva na papa we yarasengaga cyane numva ni umurage hanyuma noneho Claire tubwireho gatoya TBT bimeze bite TBT turaho bakiri kutureba bete bagenda bakora subscribe sibyo TBT Rwanda yobaho TBT ariya urahagenda kabisa ukasanga inama zitandukanye arigeze nigeze kubona hari akantu nigeze kubonaho gatoya k'umuntu wavuze ngo yateguye ubukwe kuri zero kandi ubukwe bwa danje urasi bya bitangaza cyane uza invitation y'ukuntu yari meze yafashe yatiye bike ku muntu wo muri boutique yandika impapuro z'abantu bose ashaka kuzatumira impapuro zisanzwe zo mwikaye akagenda zibashyira urumva kuri Imana ikora da cyamuze danari urumva kuri Imana ikora manibu yego na cameraman Imana irakora igihe cyose bibaye ngombwa kabisa kandi Imana rega Imana ikunda umunyabyaha ariko ikanga icyaha yego nabyo bifite logique kuri Imana nagwe ntukaje mu Kristo uri kutureba nakaje abona wenda umuntu udasenga yitwa umupagana ari gutera imbere avuga ngo ariko kubera icyo uri yawe ari gutera imbere kandi njye nyisenga Imana bose irabakunda igihe nibwo nicyo kiba kitaragera ngo ibintu bigende neza tubwire ku muziki wawe gatoya nabo bahite bajya kuri gukora subscribe kuri channel yanjye nitwa Dani Shao M gashyaho gakwaya Evan bameshe umugisha bakore subscribe hari indirimbo ndimo gukora muri iminsi hari indirimbo imaze ukwezi n'igice yitwa ikiganza cy'Uwiteka ndashaka kubikora na video muri iminsi irabibagezeho hari n'indi yitwa ku musaraba wo hagati ni indirimbo nziza cyane nayo izasohoka ku musaraba wo hagati wa Yesu ubona yari ari hagati y'ibisambo bibiri so ni indirimbo nziza nayo ndayibakundishije hari akantu naringiye wenda akantu nongeraho na akantu gatoya bombi nkubabona ni sikapo harya na kuriya tuvuga ngo ni kapo sikapo harya ni iki iyo bavuze ngo bano bantu ni kapo bavuze banze ari babiri aba ni kapo rero muri filime yitwa umusonga no kujya kubyayishuwe ubyayishuwe TV kuri YouTube ukareba filme ya gikristo bakina kabisa nziza cyane turayibakundishije abantu ari umuntu ejo bundi wasekeje yarambwiye ati iriya filme sinzongera kuyireba kubera iki muraturiza cyane muraturiza kuko irimo iragaragazwa ubuzima bw'ibigeragezo ariko vuba aha ngaha bazabona n'ubutsinzi ngire ngo nta muntu yari yarazi ko mu buzima busanzwe ushobora no gukina filme wane byaje gutubundi byari bitunguranye ariko ntago ari zose n'ubundi ubu ntago umuntu ushakira indi filimi itari ya gikristo ngo ujyemo ngo se filimi itari ya gikristo kuko yaba ari iki yishishikariza abantu iki koko imibereho myiza iyo ni ya gishitani se kwambara agapfukamunwa ni ya gishitani oya ari iki cyitwa secular na gospel none nuko wari uvuze ngo atari ni wowe wari ubivuze n'ubundi yego bon n'ubundi byari bitunguranye kuba narayigaragayemo ariko nuko banayirebye ni filime itandukanye cyane n'izindi ubona ku ma social media ku ma YouTube ni filime ifite inyigisho abantu badukurikiranye bajye kuyireba barasanga itandukanye bibaze barahita babona impamvu nayo ikinnyemo filime ziri za secular zo wenda uvugishije kuri wazikina yego byaterwa ubwo nuko ngo we niba kuvuze ko byaterwa buriya ari nk'amasene utakina cyane
pe ntabwo uri umukinnyi wa filime rero ntaribi wowe ari filime utakina niba uri umukinnyi wa filime koko so nago navuga ko ndu umukinnyi wa filime wabigize umwuga nubwo mbikora kandi mbikora kubwo gutanga ubutumwa gusa mbikora ngo ngo barakwifashisha mu gutanga ubutumwa nago uri umukinnyi wa filime aya nitwa ko ndo umukinnyi wa filime kuko naranabikoze na mbere hose arizona nigeze gukina zitari za gikristo nk'ebyiri so ariko muri uyu mwanya ubu ngumba numva najya deep mu bya gikristo nubwo wenda nakina ibitari bitagaragaza gikristo cyane muri iyo filime ariko ikaba ifite message ya gikristo arabivuze filime ngo yakemera gakina ibitari bya gikristo ariko iyo filime yitwa gikristo urugero sabyivugiye ndimo ndakina iraroje ngusa nkaho umuci inyuma urova aka mu byukuri ni umukristo nyine wa ya uramura kintu umuci inyuma na gusa nkaho ngo ngusa anci inyuma ubwo bwo kuvuga ngo wewe baguhaye na miliyoni icumi bakabwira ngo ukine iminota icumi tumwe tw'ubwenge ntabwo wabikora oya hari ibyo ntakora kamwe ko bwenge sobanutse ono nagurai nabyo bishije ubwenge so natwuze oya natwuze ubu bihakanye vuba vuba ngoya ngoya niyo ni cyumva zijyana cyo natwuze gusa rero ubu ntabwo ari kudukirisha kandi yahakanye yivuye inyuma miliyoni 10 z'ubwenge no sikuvuze twubwenge yatoze akubwenge urakazi urakazi uvuga ngo uyi urakazi abirenze kandi wazaga kareba cyane ameze iyi ni mukuru so rimwe na rimwe nuko ngo bigenda ubwo rero ujya kuri TBT Rwanda ukore subscribe ubaye comment like na share uje kuri ni Dan M Gakwaya subscribing hanyuma in combination ugenda urebe filme baguhereza ku byayishuwe urebe filme yitwa Umusonga ubundi ubaye ibitekerezo wenda niba ari ibyo bagomba kuvugurura cyangwa se mbere gukomereza aho ngaho byose ubabwire hanyuma kandi natwe wibuke kuza kuduha aga subscribe ibintu bigende neza cyane mu gusoza rero Dan wenda hari ikindi kintu warenzaho icyo narenzaho cya mbere mu by'ukuri iyi filime irasa nkaho yabaye filime ihindura ubuzima bw'abantu benshi kandi ubona ko ari filime abanyarwanda bari banyotewe cyane kuko iravuga ku buzima ntagira imitungo two kwinezeza cyane n'udukihoya irimo iravuga ku buzima iratanga message abantu benshi rero irimo irabohora ubuzima bwabo icyo mbasaba rero badusengere uburyo bwose ufite bwo gutera inkunga iyi filime yacu bwaba ari mu bitekerezo n'ibifatika birashoboka wadutera inkunga ariko cyane cyane mutwereka urukundo natwe turahari ku bwanyu kugira ngo dukomeze tuyikine neza mu ryoherwe yego soza ikiganiro nawe ugira ikintu ubabwira nageze ngo kugisoza nka manibu ibyo ngibyo kakumenetseho sinzi ukuntu wabona ayo madorari aka kanya ikintu ndi busoze ngira ngo Dana bivuze neza bagiye ku byahishuwe TV barebe Umusonga niba bava ku byahishuwe baze kuri TBT Rwanda bakore subscribe bave kuri TBT baze kuri X Large TV bayibanzeho kwanza aramya izo zikugende zikurikira aje na nyuma nta kibazo icyufa nuko aza agakora subscribe ikindi dukomeze twirinde nyaboneka COVID irahari COVID-19 yego COVID-19 tuyirinde kandi ikindi tujye tuba positive cyane cyane yaba ku makomantere n'ibindi ngo dutere courage ibintu byene neza cyane ariko umuntu ushobora kuba atikirere hariya ntabwo warize neza kandi wakoze bya bindi bajya bavuga ngo yakoze iyo bwaba umva ukarira na yayanda ari munda kwa urumva abagabo turira ajya munda nayo akazi abagore noneho ni bumwe nimwe muri unyumvire urumva ese ko budabayiza bikontrovaisiga azanye ibintu biri controversial. All right, Dan reka ngushimire cyane Claire nawe reka ngushimire cyane. Murakoze cyane. Thank you.